RGB. Dukubite muri RGB turebe hamwe uburyo Rayon Sport mu by'ukuri ikibazo cyayo cyangwa se ibibazo byari bimaze iminsi bivugwa muri Rayon Sport, RGB irimo kubigiramo uruhare kugira ngo rwose mu minsi iri imbere Rayon Sport izabe Rayon Sport n'ubundi nyine abafana bayo bifuza, ari ikipe nyine ifite imiyoborere myiza, ifite inatsinda. Reka twakire Judith Kazayire, ni umuyobozi mukuru muri RGB ushinzwe imiryango itari iya leta n'imitwe ya politiki. Madamu Judith Kazayire, mwaramutse? Mwaramutse neza. Tubahe ikaze mu rubuga rw'imikino. Murakoze. Tubahamagaye kugira ngo tubabaze. Twabonye Rayon Sport ku munsi mu ijoro ryakeye bateranye baraganira, kandi namwe mwari muhari kugira ngo ikibazo cy'imiyoborere imaze iminsi itavugwaho rumwe muri Rayon Sport kigende neza. Ahubwo umuntu yatangira yibaza ngo mwasanze mu by'ukuri nkamwe mwari muhari nk'urwego nka RGB, mwasanze ikibazo nyamukuru cyari ikihe muri Rayon Sport? Okay, murakoze. Mu by'ukuri, mbere yo kugaruka wenda ku bibazo bigaragaramo, nagira ngo nibutse n'icyerekezo cy'igihugu kuri iyi miryango, kubera yuko imiyoborere yose muri iki gihugu ishingira ku nyungu z'umuturage, ishingira kuri gahunda ziteza imbere abaturage, ishingira ku kubahiriza amategeko. N'umuryango wa Rayon Sport rero, nk'umwe mu miryango itari iya leta ikorera mu Rwanda, nawo ayo mahame agomba kuwugenga. Mu isesengura rero ryakozwe kandi no mu biganiro byakozwe, hasanzwe ko harimo ikibazo cy'imiyoborere, cyane cyane imiyoborere irimo inzego zigongana zari ziri mu muryango wa Rayon Sport, ariko no kudakurikiza neza amahame y'imiyoborere yimakaza gukorera mu mucyo, yimakaza gushingira nyine ku nyungu z'umuryango. Icya kabiri ni ibibazo bijyanye n'imicungire y'umutungo, aho hatari ingamba zinoze neza zigaragaza uko amafaranga yinjira mu muryango, uko akoreshwa, uko asohoka. Ibyo byose byagaragaye ko hagiye habamo ibyuho. Ariko noneho, nk'uko namwe mwari mubikomojeho, hari hamaze igihe hari ibintu byinshi mu itangazamakuru, mu by'ukuri bimwe binatatira no guhungabanya ubumwe bw'abanyamuryango ba Rayon Sport. Mwagiye mubikurikira. Kandi mu bintu bimwe bikomeye igihugu cyacu cyimakaza ni ubumwe bw'Abanyarwanda, ni ubumwe mu bikorwa byose. Niyo mpamvu rero hafashwe ingamba zitandukanye kugira ngo mu by'ukuri ibyo byuho bigaragara bishakirwe umuti urambye. Yego. Oh, nk'imyanzuro, nk'icyo twakwita imyanzuro noneho, hafashwe iyihe myanzuro kugira ngo ibi byose mutubwiye bise nk'aho bishyirwaho akadomo? Okay, murakoze. Mu myanzuro yafashwe, kandi mu by'ukuri imyanzuro yatanzwe n'abantu n'abanyamuryango ba Rayon Sport bari mu nzego zari zisanzweho, umwanzuro wa mbere ni uko ziriya nzego z'ubuyobozi zose zari zisanzweho zabaye zihagaze by'agateganyo, hagashyirwaho komite y'agateganyo izakurikirana ibikorwa mu gihe cy'amezi 3 kugira ngo ibibazo bigaragara mu muryango bikemuke. By'umwihariko rero, iyo komite y'agateganyo mu byo izakora izasuzuma inavugurure amategeko y'umuryango wa Rayon Sport, izasesengura ndetse inavugurure inzego z'umuryango, hagenwa inshingano za buri rwego kugira ngo hirindwe icyo kintu cyo kugongana. Ikindi, hazakorwa igenzura cyangwa se audit ku mikorere y'umuryango ndetse n'imicungire y'umutungo waryo, kugira ngo wenda ibyuho bizagaragaramo bizashingirweho hakorwa ingamba zituma umuryango uyoborwa mu buryo butanga umusaruro. Ikindi gikomeye ni ugusigasira ubumwe n'ubusugire bw'umuryango wa Rayon Sport muri icyo gihe cy'amezi 3 bahawe, bagashyiraho ingamba zituma ubumwe, umutuzo n'imikorere myiza birangwa mu muryango wa Rayon Sport, ndetse no gukurikirana ibikorwa n'imirimo yose y'umuryango muri icyo gihe, kubera yuko nubwo izi ngamba zifashwe, ariko ibikorwa by'umuryango birakomeza. Ikipe ya Rayon Sport izakomeza kwitabira imikino itandukanye. Ni ngombwa rero ko bakomeza ibikorwa mu buryo butuma umuryango ugana kugira. icyerekezo cyiza mu miyoborere, ndetse n'umuryango ukagera ku musaruro wifuza. Mu by'ukuri hari inzego zari ziyoboye Rayon Sport, twabonye yuko zasheshwe kubera iki? Zasheshwe kubera iyo mikorere nari ngarutseho mu kanya, yuko imiyoborere itakorwaga kinyamwuga, imiyoborere itari inoze, hanyuma ibyo bigatuma habaho amakimbirane ari mu nzego ubwabo, ndetse bikaba byashobora no kugera mu bafana. Ariko n'ikindi noneho bikagira n'ingaruka ku mikorere y'ikipe ya Rayon Sport. Bivuze rero ngo ibibazo byarimo byari iby'imiyoborere mu by'ukuri n'imicungire y'umutungo, kuko nari mbivuze. Hari indi komite nabonye yashyizweho. Iyi komite yashyizweho, mwabasabye iki? Mwabasabye gukora gute? Icyo basabwe, nk'uko nari mbivuze, hari inshingano bahawe zirimo kuvugurura amategeko y'uwo muryango, zirimo kuvugurura inzego n'inshingano z'izo nzego, kuzishyiraho mu buryo butagongana kandi butanga umusaruro mu mikorere y'umuryango wa Rayon Sport, zirimo gukora ubugenzuzi ku mikorere n'imikoreshereze y'imari muri uwo muryango, kugira ngo ibyuho bizagaragaramo mu by'ukuri bizashingirweho hashyirwaho ingamba zo gutuma umuryango ukora mu buryo busobanutse. Hanyuma ikindi nari ngarutseho mu kanya, iyi komite ifite n'inshingano zo kubungabunga ubumwe n'ubusugire mu muryango wa Rayon Sport, kugira ngo abafana, abanyamuryango ndetse na communauté nyarwanda muri rusange bimakaze icyo kintu cy'ubumwe. Kubera ko nk'uko twabibonaga no mu itangazamakuru, hari nk'aho byagaragaraga ko abantu bamwe bakeka ko Rayon Sport ari ikipe yabo ku giti cyabo, ko twumvagamo mu by'ukuri n'ibintu biganisha nko ku gutandukanya abantu hashingiwe ku duce cyangwa ku turere. Ibyo rero byose, mu kubungabunga ubumwe muri uyu muryango, bizarebwaho bishakirwa ingamba muri ariya mategeko na ziriya nzego twavugaga. Hanyuma wenda icyo nasorezaho ni ukugira ngo n'ibikorwa by'uyu muryango muri iki gihe cy'inzibacyuho bikomeze bikore, ikipe ikomeze ikine, ikipe ikomeze itegurwe neza, kuko icyo abafana bifuza ni uko ikipe yabo itsinda, ariko igikomeye n'igihugu cyifuza ni uko uyu muryango ukora mu buryo bukurikije amategeko, kandi bwimakaza inyungu z'abanyamuryango. Muri iki gihe cy'inzibacyuho hagiye gukorwa iki? Ese abangaba bashyizweho kugira ngo bakomeze bategure Rayon Sport kandi ikipe ikomeze ikine ikore, mwakwizeza iki abafana ba Rayon Sport ko nyuma yaho amatora naba kandi bizagira neza cyane, kugira ngo nyine Rayon Sport ikomeze ibe ubukombe? Ni iki RGB isaba cyangwa se ibwira abafana ba Rayon Sport muri gihe cy'inzibacyuho? Murakoze. Icyo RGB yasaba abanyamuryango ba Rayon Sport ndetse n'Abanyarwanda muri rusange ni uko iyi gahunda bayigira iyabo, aho buri wese asabwa uruhare kugira ngo imikorere igende neza, urwo ruhare arugire. Ariko n'ikindi ni ugukurikirana ko mu by'ukuri izi nshingano zishyirwa mu bikorwa uko bikwiye, kubera yuko nta rwego rudafite amategeko cyangwa rufite ubuyobozi bujegajega rushobora kugera ku byiza cyangwa ku ntumbero biyemeje. Iyi gahunda yo nibayigira iyabo kandi bumve ko yakozwe n'abanyamuryango ubwabo, inzego bishyiriyeho, ariko n'inzego z'igihugu zibafasha kugira ngo himakazwe imikorere myiza y'uyu muryango, himakazwe ko ikipe ikina igashimisha abafana nk'uko nabo ubwabo babyifuza. Mwavuze yuko hajemo ibibazo bigendanye n'irondakarere, niko nabyita. Hari abo byahamye? Hari abo mwasanze bihama byafashe? Nta bugenzacyaha twabonye bwabikozweho, ariko.